So ubushize rero twari twaberetse uburyo nyine zanyama zikorwa, ariko uyu munsi noneho tukaba tugiye kubereka ukuntu kera bakoraga amabiye n'ishashi. Ishashi rero ukuntu byakorwaga, murabona ko ni ishashi, murabona ko rwose ni ishashi igize ute, isanzwe, abantu bari basanzwe bagira ute, bakoresha. Ariko kubera yuko muri iyi minsi zaracitse, ntabwo zigira ute, zigikora, ariko kera nyine zarakoraga nyine. Urabona ko twebwe twari dufite igishashi kinini, tugira ute, turagishwanyaguza nyine, tugenda dukuramo amashashi mato matoya, tukagenda ugira nyine duto bitewe na biye ugiye gukora, uburyo iri buze kuba igira ute, ingana. Rero kubera ko turaza gukora utubiye dutoya, ishashi yanjye ndayica bitewe na biye ngiye gukora, uburyo iraba ingana. Murabona ko ishashi namaze kugira ute, namaze kuyica, namaze kubona ingano ya biye ndi buze kuba nza gukora, ukuntu iri buze kuba ingana. Nimara kuyica, izinge neza, nyishyire hehe? Mu muriro. Urabanza ugatwika agace kamwe, wamara gutwika agace kamwe, ukagenda nyine uyishyiramo neza, ukayishyiramo. Wamara kuyishyiramo, ukayishyiramo neza, murabona ko iri kujya igenda yizingazinga gake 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 gake, yizingazinga, ukabanza ukayikuramo. Iyo umaze kuyikuramo rero, ntabwo uhita uyishyira mu ntoki, kuko ushobora guhita uyishyira mu ntoki bigishyushye cyane, ukaba wagira ute, ukaba washya. Ukabanza ukagahoza gakeya, wamara kugahoza gatangiye kugenda gahora, ubundi ukagafata ukakazinga, ukayizinga neza kugira ngo biye yawe ize kuba ikomeye, ize kuba ikomeye. Ndajya ngenda mbibereka. Murabona iyi ni ya shashi yacu, murabona ko iri kujya igenda yegerana, yizinga, ivamo akabiye. Ugashyiramo, uko ugenda ushyira mu gicaniro cyawe ni nako biye igenda ikomera. Niko igenda ikomera. Ukayishyiramo, ukongera hashira akanya ukayikuramo, ukongera ukazinga, ukayizinga neza, ukayizinga. Ari nako ugenda nyine ugakandakanda kugira ngo ugenda uyikanda kugira ngo ikomere, ikomere. Murabona ko noneho ubu biye yanjye irarangiye, ndayisoje. Murabona ko biye yanjye ndayisoje. Ubu ngubu nafata iyindi. Domo, umaze gukora zingahe? Maze gukora eshatu. Urabizi neza yuko rero nubwo umaze gukora imwe, ariko bisaba kugira ngo ube ufite biye zawe zibe zigize ute, zikomeye. Nubwo umaze gukora imwe, uretse ndaje mu kanya, ndaza kukwereka. Ibyo bintu uvuze sinabyemera. Kora kuri yanjye urebe ko iyanjye itakubye kurenza iyawe. Ibintu usaba birumvikana. Iyi ngiyi Yanjye niyo ikomeye kurenza iyawe, nuko nawe wayikoze. Reba ibi bintu biri Sinabyemera, yanjye irakomeye. Harimo ibintu Oya, bitazinze neza. waba ugiye kunyemera kuko izanjye niyo ikomeye kuri Ubwo turagiye rero, tukaba tugiye gukina biye, tukaba turangije kuzibumba. Ubwo igisigaye ibiri muraza kugenda mugira ute, mubibona. Twagiye. Tumwongere wihuta sha, ngwino njye kugutsinda. Sinakubwiye ngo ujye woga? Ndebera. We, ikibazo ni rwose uzangwa izi biye turazigurisha, uzangurire inkweto mwana, njye nambara ibirenge, amavunja yaranyitse. Wambaye inkweto, amavunja yaranyitse. Ariko ubundi Rudomo, nungutse agatekerezo: izi nkweto wazigurisha. Kuko ubundi baravangura umusazi nabihakana, ugiye kugurisha inkweto wambara ibirenge. Umusazi? Umusazi nyine rwose, uragurisha inkweto wambara ibirenge, uragira ngo uzagure amavunja. Sha, nazigurisha sha, umuntu akibonera ibice. Wazagura amavunja cyangwa ukazanamo imbaraga. Si umuntu wambara ibirenge. Reba nanjye nsigaye mfite amavunja, kugenda byarananiye. Mwakure. Uzi ko barwigamba bahageze kare? Arakatse. Nimburamo. Byose nazakamenya. Arakatse nawe bwanze. Bahageze kare shahu. Rwigamba, bimeze biteze? Tuje gukina se nawe? Eh, tuje gukina man. Nahageze se? Uretse twongeye tutanganye man, twongeye Mwabishyizemo tutanganye. tukabana, reka tubane. Mureke tubane, si byose. Dushyiremo tubane. Nta kirimo, nta kirimo. Dushyiremo turebe, dushyiremo turebe. Nta kirimo, nta kirimo. Nta kirimo pe. Nta kirimo. Iyo Nta byegeranye kirimo. kiba kirimo, ariko iyo byegeranye kiba kirimo. Okay. Ahubwo mujyana aho nshaka, ubu nshaka nanamujyana hano imbere ya dogose. Uretse nanjye nyikubite mbanze. Kubita. Ndaswaza. Mwiriwe n'abayobozi. Yego. Kino nshaka na za kamiriyo. Izi biye rero tuzikorera ku murishyo. Ku murishyo niho tuzikorera, izi biye tuzibumba mu mashashi. Nakariya. Nese ahubwo nkwibarije amashashi urayazi? Amashashi asanzwe. Amashashi asanzwe nzi. Aya mashashi asanzwe niyo dukoramo zino biye zacu ku murishyo. Uziko ariho narinje kubayoboza ku murishyo. Ku murishyo niho waruje. Nesatse nkakwisabira akantu. Waretse tukabanza tugaca. Biyo ni yanjye man. Kandi atari kandi ari njye ukariye. Nubundi niho dukorera, reka dukina. Ukina umwana za kamiri. Mwereke ukuntu zikinwa. Nitusoza ndajya kuhakoreka. Nabaye uwa mbere man. Kandi ari njye wabaye uwa mbere. Kwigisha ntabwo ari Wapi? Nyine reka nyine. Sibyo? Uremera yuko tubana se? Biya. Okay, ndashaka ndashaka gukinana nawe. Man ko muri gukina. Okay, ngwino rero mwereke bano bana Kuri gukina bwa mbere man kandi ari njye. Sibyo? Mwese muhaguruke. Mwese muhaguruke. Reka. Muhaguruke njye gukina n'umukobwa. Ntabwo tujya dukina n'abakobwa. Ntabwo tujya dukina n'abakobwa. Ntabwo tujya dukina n'abakobwa. Ntabwo tujya dukina n'abakobwa. Muhaguruke nanjye. Umva nyine mwebwe mureke ndaza kubeha akantu. Murabizi umva nyine. Umva nyine mureke maze babwire. Ese mwakumva nyine muretse nyine mwe muneze amatwi, munege amatwi. Murebe cya gitoki twataranye hahandi. Sibyo? Muretse mu kanya nyine tubanze dukine n'umukobwa, mwebwe turaza kugenda mu kanya. Byose ndabimereye biriya bintu byose ndaza kubibaha. N'ibikatsi birimo, n'ibikatsi birimo. Bagukaraga kabisa sha. Muhaguruke, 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 muhaguruke. Ntutubeshe ariko ntutubeshe. Zino biye rero ngiye kukwigisha, banza ufate biye mwe ukuntu zino biye Zose. Fate ebyiri banza ukomanye wumva. Rero nabwo tumaze gushyira muri dogomwa, ugiye guhindukira urebe hariya hirya muri buryo wakora ibyo watereye ukareba umurongo, ngewe nkaza imbere yawo ukumva ntabwo nzinze uburyo ubanza gukina. None se izo ngoma ndi kumva ziriye? Izo ngoma ni iz'iwacu ku murishyo. Reka dukine vuba ubundi njye kwakwereka, sibyo? Urare kuri urabo wa mbere. Urareba rero nibyo nakomeje kugenda nkubwira, iyo uri imbere y'umurongo undi akaba ari inyuma y'umurongo, uri imbere y'umurongo niwo ubanza gukina kuko niwo bagize ute uba watsinze. Fata biye dukomeze. Terera biye yawe. Nanjye mpita nterera, uguterera usatira aho ziriya biye ziri ku murongo. Rero tugende dukomeze dukine, dore ngira biye yawe, genda ufate uyifate ukinira aho uri, aho biye yawe yaguye niho usa nk'usuta mu gaca bugufi akaba ariho ukinira. Urahera aha biye yawe uko yaguye aha ngaha, naho ngaho uhera ukinira. Nanjye urareba ko narindi aha. Ubwo rero ninjye ugiye gukina ndahera kuri iyi ngiyi kubera ko ari irindi hafi, urakomeza ugakina paka wishwe. Urakomeza ugakina paka wishwe. Nugiye gukina kina. Ubwo nijye ugiye gukina rero, ubwo nijye ugiye gukina, nijye ugiye gukina. Genda ukine rero, wewe ujye ukomeza ubikine, uzagenda ubimenyera kugeza igihe uzagira ute uzabimenyera. Ntabwo bigoye, ni ibintu byoroshye. Urareba ko za nka zose ngize ute naziriye. Rero tugende kukwereka ku murishyo, kandi wakoze kuba wemeye ko twakinanye, sibyo? Nta kibazo ujya kunyereka. Ariko nanagukunze. Neza urakoze. Okay, ntacyo utaza kubiganira, sibyo? Okay. Ngara ku murishyo. Ubona atari heza.